Tariki 10 Ukwakira ni umunsi mpuzamahanga wo kwita ku buzima bwo mu mutwe. Insanganyamatsiko y'uyu mwaka ni ubuzima bwo mu mutwe kuri bose. Umwihariko Surveillance Fund SAF dufite ibikorwa bitandukanye harimo kwita ku buzima bwo mu mutwe ku barokotse Jenoside yakorewe Abatutsi. Nge rero kuva n'icyo gihe sinigeze mbona n'umwanya wo kuba nabona uko nisana byasamye ko njya mu bujyanama kugira ngo koko ikibazo mfite kimenyekane. Ubwa mbere nari natangiye kurwara indwara y'igicuri. Iyo ndwara y'igicuri yakomotse ku rusobe rw'ibibazo nari nagize ubuzima bwanjye bwose. Kera nakoraga akazi mu biro nk'abandi bose, nkiza amashuri nk'abandi bose, ariko haje kugira igihe mba ntashobora gukora, cyane cyane kujya guhangana ku isoko ry'imirimo n'ibindi. Kwita ku buzima bwo mu mutwe ni no kubanza gusobanukirwa ese ubuzima bwo mu mutwe ni iki. Ubuzima bwo mu mutwe kimwe na n'ibigize umuntu ni igice umuntu yavuga ko kirebana n'imitekerereze, amarangamutima ndetse n'imyitwarire, aho umuntu aba afite uko atekanye muri we, yaba ari mu bitekerezo, mu myitwarire, aho ndetse n'umuntu yitwara ku buryo bwubahirije cyangwa bugendera no ku mahame rusange agize umuryango w'abantu. Aho umuntu yumva ubuzima bufite agaciro ndetse kanabwitangira. Iyo umuntu atagishoboye kugenga imitekerereze, ntashoboye kugenga ibyumviro n'imyitwarire ye, aho umuntu atangira kwitwara bitandukanye n'ibyemewe n'abantu muri rusange, niho abantu bavuga ko afite ikibazo kirebana n'ubuzima bwo mu mutwe, ari nabyo abantu bakunze kwita uburwayi bwo mu mutwe. Nyuma y'imyaka 26 Jenoside yakorewe Abatutsi ibaye, duhamya ko yagize ingaruka zikomeye ku mibereho y'abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi. Mu by'ukuri ikibazo cy'ihungabana kiracyagaragara, hari abo ihungabana rikigaragaraho mu buryo butandukanye. Mu by'ukuri icya mbere na mbere ntekereza tugomba gukora nk'abanyarwanda, nk'umuryango nyarwanda, ni ukumenya ko amateka yaranze Jenoside, abayirokotse bafite ibikomere bitandukanye bituruka kuri ayo mateka. Ubukana n'ububi bwa Jenoside hari aho bigenda bigaragara ko bitagarukira ku bari abakuru babayeho muri icyo gihe yabaga. Umuntu abibona no mu zindi ngero, ariko na hano mu Rwanda yaba ari ubushakashatsi, yaba ari no kuganira n'abakiri bato barimo babyiruka ubu ngubu, bigaragara ko hari byinshi bituma bamenya uko Jenoside yabaye, yakozwe n'ubukana bwayo. Ni byiza ko babimenya, ariko hashobora kuvamo abagenda bakomereka uko bagenda bamenya ubukana n'ubugome bwaranze Jenoside yakorewe Abatutsi. Kubera ingaruka naragizwe ingaruka na Jenoside, navutse kuri REB. Urugendo rero nagiye ngira ingaruka nyinshi, kurwara umutwe, kugira isereri bya hato na hato, no kwiheba, guhabwa akato. Zimwe mu mbogamizi duhura nazo ni uko hari ibigo bikeya byihariye byita ku bafite ibibazo by'indwara zo mu mutwe, ugereranyije n'ibindi bigo byinshi byita ku zindi ndwara. Ni ukwifuza ko uko tugenda dushyiraho za serivisi zita ku ndwara zitandukanye, tumenye ko ikibazo cy'ihungabana ni ikibazo gihari gikenewe kwitabwaho hajyaho izo za serivisi ndetse n'ababifitiye ubumenyi. Indi mbogamizi ni uko hari ubumenyi buke ku bijyanye n'indwara zo mu mutwe. Umuntu yagiraga ikibazo bakavuga ngo yafungutse visi mu mutwe, hari abavugaga bakavuga yuko bakunda ugenda mu nzira ati ubwenge bwaratakaye, aho kuvuga ko inzuki zabunyoye. Ikindi ni ugukangurira Abanyarwanda ko bitandukanye n'iby'abantu bavuga ngo agahinda ntikica kagira mubi, tuzi ko agahinda kica, ntabwo kagira mubi gusa, karica. Iyo umuntu abishize mu ndimi z'amahanga
depression